twongeye kubasuhuza mu mezi mukomeje kurikirana Royal TV muri amasaha reka tubifuze gukomeza kugira ibihe byiza ndetse tubifuze kugubwa neza kuri gahunda Royal TV ikomeje kubagezaho rero muri iki kiganiro turibaza kubiho birabubaka kuko tumaze kubona ubutumwa bwinshi cyane butubwira ko birimo birabafasha kandi ikiganiro bagikurikira batari bake nagira ngo rero uyu munsi mbibutse insanganyamatsiko turi buvugeho ubushize nababwiye ko ngiye kuganira n'abantu bakuru nkaganira n'urubyiruko nkaganira n'abantu bashatse bafite ubunararibonye mu bijyanye no gushaka noneho bakatubwira icyo babona ku muhungu umwana w'umusore w'umuhungu muri kino gihe ugiye gushaka ubushize twabwiye ku bintu bijyanye n'umukobwa w'umunyarwandakazi uburyo yategurwaga kera agategurwa na banyirasenge agategurwa n'umuryango mugari inshuti n'abavandimwe bose bakamenya ko umukobwa wabo agiye gushaka bakamenya indangagaciro bagomba kumuha umuco bagomba kumutoza ibyagomba kugwa byose kugira ngo umukobwa wacu ashobore gushyingirwa neza agende afite impamba ihagije y'ibyo azakora mu rugo rwe uno musiye twifuje kubaganira ku muhungu wa mpungu se wacu we arategurwa bigenda bite ese wa mpungu wategereje gukora ubukwe wamaze kubona fiancé wamaze kumenya itariki azakoraho ubukwe imyiteguro irimo kugenda gute ese wa musore mo kutureba wowe imyiteguro imeze gute muri kiganiro twifuje kuganira n'abantu batandukanye twaganire n'urubyiruko tuganira n'abantu bubatse bafite ubunararibonye ariko ku musozo w'ikiganiro tuzaganira n'abasaza bakuru bazakora analyse cyangwa se usesengura ku byavuzwe noneho batubwire ese kera byari bimeze bite nize ndangaco twarahura kera indangaco twavana mu bantu ba kera none twatwazi twazongeramo kugira ngo wa musore wacu azeje kubaka nawe azi inshingano ze azi ibyo agomba gukora reka uyu munsi rero twibande cyane cyane ku bijyanye n'urubyiruko n'abo bantu bakuze bafite ubunararibonye muri mu bijyanye no gushaka batubwire ibyo bamaze kuvanamo icyo babona cyahinduka icyo babona bakongeramo mu myiteguro y'ubu ngubu kugira ngo umusore wacu ugiye gushaka nawe azagende gushaka afite impamba ihagije atari kugura kuba afite inzu kuba afite akabati kuba afite intebe nziza kuba afite ibintu byiza cyane byo mu nzu atari byo byubaka si byo byubaka y'amafaranga menshi cyane ufite ntago ariyo yubaka icyubaka ni ya mpamvu ujyanye ya mico myiza za ndangagaciro zagufasha kugira ngo urugo rwawe rushobore kugenda neza twaganiriye n'abana b'abasore abanasore bakibyiruka ariko babona uko bigenda bakuru babo uko byagenze bene wabo uko byagenze nabo ubwabo uko bazitegura batubwira uko babibona n'icyo hagombye gukorwa n'ibyo barimo barakora kugira ngo nabo bazitegure neza muri iyo nzira y'ubundi buzima bushyashya bazaba bagiye kujyamo cyane ko nk'uko bagiye babitubwira bagaragaje ko uburyo bikorwa ahanini cyane bibanda ku bintu bijyanye na materiel ubushobozi ibyo bafite ibikoresho bafite mu rugo nibyo ngibyo ahanini bibanzeho reka tubareke mu bumvirize none turagaruka mu kanya dukomeza ikiganiro donc imyiteguro yo muri iki gihe ku muhungu kanje nubwo ntari nashaka ariko uko mbibona umuhungu agomba kuba ari umuhungu ufite amafaranga ukora ufite gahunda ubona ko azashobora urugo igihe umugore bazaba yarugezemo ko hari uburyo azashobora kuba yarwubaka rugakomera so akaba afite wenda nk'ibintu bya mbere atagomba kuba abuze wenda nk'ese nk'ibitanda byo mu nzu kuba ashoboye kuba afite nk'iyo saramanje yo mu nzu kuba ni saruburiya kuba wenda afite ibikoresho by'umugore azaza asanga wenda byuzuye bikeya bitari byinshi cyane ariko agomba kuba bifite n'akazi wenda ahembwa amafaranga ashobora kuba avuga ngo ngize ikibazo se cyangwa afite n'ahandi asevinga ngize ikibazo ejo umugore ntago najya ku gasozi byagenda gutya mfite ukuntu naba narasevinze udufaranga dukeya twaducuma iminsi wenda ndi gushakamo akandi kazi umukobwa numva naza ashira nko mu mago yanjye rero ni umukobwa rwose utari wa mukobwa mbona ko ajyana n'ibiguruka niko bajya bakunda kuvuga ngo ajyana n'ibiguruka cyangwa se wenda wa mukobwa ajya abandi bareba bakavuga ngo wa mukobwa biri hanze ariko nanone utari wa mukobwa nanone ureba ukabona ajagaraye
kabana ko ari umukobwa ufite indangagaciro haba mu nzira haba avuga muri rusange ubona ko afite no kubaha muri we. Na icya mbere no kuba yamaze kuboneka no kuba nariteguye ko hari ikintu namuteguriye kizatuma turambana tumeze neza atataye agaciro mu bandi bagore rwose nimba ari igitenge ajya mu bandi bagore se kamenya ko gihari cyangwa se nimba ari iritarambere turimo ubona ry'ibinyabiziga wenda nimba se tujye mu bukwe bw'abandi ntidusaba ko karifti nawe ukaba wagashaka numva rwose namutegura wenda se nk'inzu nubwo ntarayigira ariko avuga ati inzu iri hariya ku buryo azaza tutari mu bukode ejo ngo tube twabuza akazi wenda kabuze cyangwa se ibintu byagenze gutya ngo tube turi kwiruka ku gasozi dusaba hirya no hino rwose akaza ari fiti neza yuko umugabo wahagaze neza. Urumva nimba umukobwa nararambagije nkamukunda kugeza muri icyo gihe ngombwa ko mushira mu mago yewe ko mbibona ni rwa rukundo twatangiranye murambagiza ari fiance yaba yageze mu mago sindugabanye ngakomeza nimba ari naramuhamagara nka pere eshatu ku munsi zigakomeza gutyo sinshaka uburyo ejo nimba yabyaye ngo nabigabanyije cyangwa se nimba hari ukuntu namwitwaragaho ngo mbigabanye cyangwa se nimba wenda gutaha amajoro se ukirinda ibintu wenda byo gutaha amajoro nk'abandi bajya batanga mu gitondo wenda gushya turabize muri iki gihe rwose ukamwitwararikaho neza ukamwereka urukundo cyambere n'urukundo mugasenga mugafatikanya hamwe nkuko tubizi ubu ibintu bya gender muri iki gihe turimo ntabwo numva ko ngiye umugore wanjye ese ngo nimba atabonetse wenda tuvuge n'urugero twarabyaye dufite wenda umwana kandi umwana akeneye kurya umugore wenda ngiyewe wenda n'urugero ngiye gutanga wenda nkora nijoro umugore akora ku manywa kandi wa mwana wenda muri icyo gihe turimo ntabwo turi babakire wenda dufite n'uwo mukozi icyo gihe ngiyewe nakoze umwana wenda nkamutegura nkamwambika then nkanamutekera nkamujyana ku ishuri numva ko nta bintu byo guharira umugore umwana ngo ibyo numva ko ari ibyandi bya kera hashize ntabwo ari byiza kuri ngiyewe. Jewe rero gutina imico myiza ntakundi ubundi nubwo wenda bitakiriho cyane byo guhanisha n'ibindi ariko n'abasaza barahari n'abandi bantu bakuru se abanko bacu abatantine abo ngabo barahari kandi bazi ibintu byiza indangagaciro umusore umuntu agomba kuba afite rwose wagomba kubabaza nk'abo basaza ukabagisha inama ku buryo utazaza gutandukira. Inama nagira abasore ni ukwifata neza bakaba nka ba basore nyine batarabagenda ku muhanda basimbirimo nimba ufite akazi ukaba nyine ugakora kandi nimba ugenda mu muhanda abandi bakakubona ukagenda neza utari wa muntu ugenda usamarira ibintu byose ubonye ukaba ufite mbese gahunda umuntu abona ko ufite goals imbere yawe ufite intego mbese ifatika ku buryo n'uwo kubona bibona. Ubu ngubu ibintu bisa n'ibyahindutse kubera ko n'iterambere muri rusange. Kera wasangaga niba ari umukobwa imico niyo mu muryango ayigira mu muryango. Bikaba byiza rero kureba kuri iyo sosiyete aturukamo ukavuga ati se iyi sosiyete imeze ite bakora bate se na uyu mukobwa mukuye muri iriya sosiyete twabana. Ariko biratandukanye cyane kuko usanga n'imico myinshi hari imwe iyo bakora hanze. So njye uburyo mbyumva numva hakabaye uburyo
niba umusore koko yifuza gushaka umugeni mbere yuko ashaka umufiance akagisha inama ababyeyi akamenya neza se umukobwa mwiza n'ufitiye imico se uwo twabana yaba meza ati mbere yuko amubona akanze yagisha inama bakuru bakagenda akamushaka agashakisha ufite imico nk'iyo ngiyo ababyeyi bamubwiye ubwamubone nabwo ntafata imyanzuro ngo avuge uti uwo mbonye nuyu ntahubuke uwo mbonye ngo nuyu niwe twabana ahubwo mbere yamara kumubona akabona akagisha inama bakuru akavuga uti nabonye uriya ati harya narya isuye twabana ubwo njye numva ari byo byiza kugisha inama bakuru mbere yuko kuko usanga cyane cyane ababyeyi babaturusha experience nubwo twe tuvuga ngo tuzi byinshi ariko usanga umubyeyi azi byinshi kuko aba yarabonye abagiye bashyingiranwa zigasenyuka uburyo bagiye babana nawe uburyo yabanye n'uwe so biba byiza tugisha inama bakuru urebye cyane cyane twe izo nka kitchen party ntago zikunda kuba ku basore wese twebwe dufatiye responsibility tukamenya yuko ukeneye gushinga urugo rwiza tukegera ababyeyi tukababaza cyangwa se n'umubyeyi akumva ari inshingano ze akakugira inama naho ubundi twe ni uko ni ukwishakishiriza murumva se yakagombye kubaho kugira ngo namwe ibafashe kugira ngo mugire ibyo muvana kuri bagenzi banyu bazubatse neza babagira inama urebye neza ingingo ya mbere ni umuntu kubyumva ku giti cye akumva yuko bikenewe ubwo twaza umuntu yakumva ko bikenewe kugira ngo agirwe inama n'abakuru ubwo inzira zishoboka zose zigakoreshwa haba ibyo biganiro se by'abakumva umuntu responsable akaba yakwegera ababyeyi n'abandi bakuru ubwo iyo umuntu amaze kubyumva ku giti cye ko bikenewe ubwo hari ingingo n'inzira byakurikizwa urebye cyane cyane turebye no kubakuze njye nagiye mbibonera nk'umubana bato ba segonderi ugasanga nabo babivugaho kandi batarageze no kuri iyo myaka bavuga bati umukobwa mwiza bateyate umuntu yashyingaga umukobwa uteyate umusore se mwiza w'ameza ateka babiganira bakiri bato so urumva niba twarabiganiraga tukiri bato ubu ngubu niho biza biza ahubwo ni uko umuntu tuganira dufite n'ingingo zigaragara zerekana se kurushinga urugo rwiza bimeze bite turabiganira cyane mu rubyiruko urebye tubyibazaho cyane nk'umugabo mu rugo ukavuga uti se n'inshinga urugo mu mwaka umwe nzaba mfite umwana cyangwa se umwaka n'igice nzaba mfite umwana umwana azigate tukabyibaza duti se uwo mudamu tuzatubana muri icyo gihe azabyakira tubenda mu gihe ntafite ubushobozi so niyo mpamvu nk'ubungubu nk'urubyiruko bidusaba gukora cyane kugira ngo noneho tugire urwego tugira ku buryo twumva twazana twashinga urugo kugira ngo dushinga urugo tukaba twariteguye mu buryo buri basic cyangwa se mu buryo bwa base y'urugo uvuga uti umwana wa mbere hari icyo mutegurira wenda uwa kabiri ukavuga uti tuzabipanga wenda n'umudamu nyuma ariko ibyo umugabo agomba kubitekerezaho cyane cyangwa umusore wifuza kurushinga akavuga ati mu rugo hazaba hateye hati tubyibazaho cyane tukabiganiraho tukabibonera n'umwanzuro ari nayo mpamvu nyine tubyitaho cyane kugira ngo ubone umukobwa wakwifuza gushyira mu rugo n'umeze uti ntuzagufasha muri ya gahunda y'urugo muri rusange urebye cyane cyane ubwo bukire ari byo nakubwiye nyine kureba umukobwa wifuza cyangwa se umusore wifuza mwarushinga icya mbere urebaho ntabwo ari ubukire niyo mpamvu ya mico myiza kuvuga uti mu bukene tuzabaho gutya tuzafatanya imirimo ibyo byose ukabirebaho cyane cyane ni wa mutima mwiza wo ukunda abantu umukozi ukugira inama kuko umugabo ntabwo yashinga urugo wenyine aba akeneye umudamu ukora kandi umuha ibitekerezo bizima kugira ngo nawe ya mishinga y'urugo rwapanze itere imbere urumva mwamugirana inama urumva rero iyo ni imico urebaho ukavuga uti uyu mudamu tubanye nubwo ndi umukene nazagera ku kintu cyiza
Inama nabagira nkuko nabihereho gushinga urugo bwa mbere no kugisha inama ababyeyi n'abakuru kugira ngo ibyo tugiye gukora bibe binyuze mu muntu gusanga baturusha byinshi cyane niyo mpamvu nge inama ya mbere nabagira nuko gisha inama abakuru mbere yo kubashinga urugo kandi bagaharanira gukora kugira ngo bazateza urugo rwabo imbere no kubyitoza mbere y'igihe kugira ngo niyo twashinga urugo tube twaratangiranye byibuze base y'umurimo. By'ukuri ikintu cya mbere bagakwiye kwitaho kureba ni iki. Burya mu mikorere y'umuntu ikintu cya mbere ni aho ukomoka. Aho ukomoka hagira uruhare runini mu kejo hazaza hawe. Nk'uko umuntu ushaka kurushinga mu by'ukuri wavuze muri famiye ifite icyo bita ikinyabupfura, umwana warezwe, umwana w'indangagaciro muri we. Icyo ni cyo kintu cya mbere, ubundi igihe uhera kugira ngo uzagire iki, uzagira urugo rwiza. So mu by'ukuri ukuye muri famiye yubashye, umwana yararezwe neza gutya na gutya, bigira iki? Bikugira indi ngaruka ku ejo hazaza hawe. Bitewe n'iki wenda nko kurushinga, hari ukuntu bigenda neza bitewe n'iki n'imyitwarire yawe n'uburyo warezwe.